Alright, urabona ko misengaruka none ngufitiye icyo nakwita a fashion master Omar Karibu. Sansan. Fresh is nice. Ya wambaye neza kabisa. Ako cyakubine nyakiri umusako cyakubira awe. Shabaye. Oye, kibazo nuko boy supati nshinga. Ese nanga Karibu ariko nawe mbabarira wiyerekane dore ntawe uri muzakuruka. Babarira wirwaneho nta. You must welcome wambaye neza umeze neza hano urana kuno hatatse. Murakoze cyane. Murakoze cyane. Umeze neza umunsi wa wagenze neza. Meze neza kabisa nawe. Umunsi wa gatanu utandukanye n'ejo. Eh, biratandukanye cyane. Nubwo turi mu bihe biba ariko wa gatanu n'ubundi bumva mu biri ko hari ukuntu ari sawa kurusha indi minsi. Ubumva muva amazi banyinshi y'abantu babamenyereye akazi. Vibe yahindutse. Yahindutse kabisa. Eh, Omi reka dutangire. Omi ukuntu wambaye wenda reka duhere kuri shugem, duhere ku rukweto, abatumirwa bacu duhera ku rukweto. Tubanza tukamenya ukuntu ikofi bihagaze kugira ngo regane abagana dopes classic shot bamenye ngo umuntu aba yambaye. Haza yitwaye ati. Umuntu aba meza. Urumva? Noneho reka duhere ku rukweto kugira ngo abantu bamenye ukuntu amafaranga aba yifashe none tuhite tunatangira tujya wenda kuri steel neza ukuntu wambika abantu iyi nkweto uravuga mu kugurisha se cyangwa uko nayiguze igura gute umuntu aje wawe DJ Colombe aje wawe ikeneye birasaba amafaranga angana iki one revito ni kaje ukuntu ariko wayambura Friday Saturday iminsi itari yo mu kazi cyane kuko ntago ari office ariko ntagenze cyane you know na ni nk'ibifaranga bingahe ni nka 87 gutyo biterwa nuko waje nk'umuntu n'umukapo wese umuntu wese biterwa n'uko waje erega ya 87 none barakuzamura iyo waje paritse sasa ya tuzatujya kugura kabisa ntabwo twara abantu oya Omi reka duhite twinjira neza ibintu bya fashion na design wabyijemo ryari maze mbije kingana gute maze migiye kinini mbisaziyemo maze umwaka nuwa karindwe think nuwa karindwe wow wa karindwe ufite icyo twakwita shop cyangwa se ukora fashion design kabisa ya ubwo ntangiye urugendo rwose nkitangira mu kintu cyo kujya mu myenda cyangwa kwambika abantu kwa maze imyaka 7 Omi twihuta cyane imyaka 7 maze irangana nk'iyo Bruce Melody amaze Omi wambitse abahanzi bangahe muri iki gihugu bafite izina ndetse no hanze yacyo kuko biraza kuzanamo wenda Wizo na radio biraza kuzanamo wenda Roberto Amarula abona abanzi baje mu Rwanda icyo kiratumara ikibazo ndi bukubaze kugira ngo ubwire abanyarwanda fashion ya wikora umaze kwambika bahe bahanzi bakomeye nago nshaka ngiye kumbwira ngo ubushari ubwire babahanzi kabisa bafite izina abo twarebaga tukavuga ati iki cyangwa kweli turebye twavuga ni nkana bavuga bose tuvu mu Rwanda nti nkana bavuga bose ko zurumva imyaka naciye bose banciye mu maso bose banciyeho you know aba mu video mu ma concert mu biki banciyeho abenshi mubazwi cyangwa mu bagifite izina ndashaka amazina reka twihute dukore top 5 angaha ndahera kuri The Ben yego Tom Close yes babiri karabaye reka bitenja muri South Africa Sat B yes reka bitenja mu ma group Urban Boys yes karabaye reka mitenza Wizona Radio Wizona Radio yeah ndaba mbitse bonus track bonus nagari track ariko gusa ni bonus voilà Wizkid wow naramwambitse jyazaga mu Rwanda nambitse umutipe rukano muri wo muri Ghana waririmbya Magia namwambitse nambitse hari conscience kugeze kuza mu Rwanda nawe naramwambitse nciyeho na Kofi you know na Kofi namushyize akantu urumva rero ubwo bwambitse kazi ni wa Jeff rero n'ikibazo kukuraza ibyishimo biri bukurenga burara guhobera usohoke Omi Kofi yari gute situation ya coronavirus amashop yarafunze wowe ntago wagize financial crisis ngo wumve mu rugo nta muceri wenda sunajyo ibyo bintu umuntu twese byatubayeho ko turabanyarwanda si tuko nkanje nagiye no muri resolution nari miya miss cumi n'ingahe nabyitwa gufungwa cyangwa iyo mvuye hanze bahita banjyana byatugize ikibazo bya mu bucuruzi byaba muri fashion bya mu bintu byose mbega navuga ko ari ikibazo rusange twagize
bivuga ko ingaruka n'ubundi wakomeje nawe uzakira nkuko natwe twazakira nanu turacyazakira nanu turacyazakira kabisa ari hangaho muri fashion ndaza kubaza hari kibazo njangira iyo umuntu aje ngo nyambika arakubwiye ngo nshaka kwambara ibingibi cyangwa uramubwira wowe ushobora kwambara ibingibi kakubera oya muwe ntuza muri fashion ntago naza waza ngo umbwire ngo nyambika ukinjira unsanga first mbanabonye uko wambara size cause wenda nigiye bimaze mu mbana amazi kwibona ntabona uko twambaye cyangwa nshobora kukubaza akantu gato bitewe n'icyo ndavuye se imyenda ushaka kujyana he ushaka kujya niyo ku kazi niya kujya muri Paris whatever niki na ukamahide so yumahide bitabi binyorohera size yo ndakureba nkabona size ni ibintu maze menya ahantu biherereye aho biherereye kabisa let's go straight to the point tujya ku makote angaha Jacobine turatangira wenda ndahera ku mukobwa ntago nahera hano cyane kusanga hano ameze nkaho ari wanje kamere ku mukobwa Jacobine agusobanura ibyo bintu ibi bintu ni zi estire wa mugabo kwa kubona nje nazikunze wenda nubwo ntazafodinga bitewe n'ikiceri ko fyangiri hasi mukuntu ariko ndashaka kugira ngo tubwire izi stile ni umuhe bwo kusambarwa ryari kwa kangaye so iyi stile uko ibona gutya ni stile zigera muri eshatu ushobora kwambara ishati yonyine na karuvati ushobora kwambara ishati na jire yonyine ushobora gushyiraho ikote ushaka ingi kiko inuza flash ushobora kuba itariho ya ni stile nyine ishobora gutandukana bitewe nuko wowe amasaha cyangwa bitewe naho ugiye ushobora kubyuka mu gitondo wambaye gutya uko amasaha agenda kura ugakuraho mpaka kugeze ku ishati na karuvati kagera igihe ikaza kuvaho so iyi rero ushobora kuyambara ugiye muri office ariko itariho wenda whatever wajya ranch ushobora gukuraho inuza ushobora gukuraho vest ugasigarana inuza jile yonyine ya ukamasa nimugora ugiye kunywa kamwe whatever uciye ahantu cyangwa restaurant ukakuramo karuvati n'inuza na jire ugasigara wambaye ishati bitewe n'icyo wambaye hasi so ni ukuvuga ngo iyi navuga yuko nko ariko akenshi ku bantu b'abajene cyangwa baba bari class so uyu ni umwambaro wabo uborohera cause ushobora kujyana ni ushobora no kujya muri Paris whatever cyangwa nuza ukahita cyangwa kanu ka bitewe nuko wakonje cyangwa bitewe iki ubona ko bihinduka akenshi ako gafurari kubona ugashyiraho bigenze gute aka gafurari ni magrife tu ni grife no kuvuga ngo ni nko gukonfirima ikintu you know wambaye neza ko none bisi bikonfirima ukabisa ugiye gukubita umuntu gabo wote ya tuvuga ati ebantu nkubise mu mutwe kabisa runaka nje ngiyemo urukumva giye dije kurombe nagiye gukubitira nka hehe nka hantu wenda nka convention urukumva bite ndangiza akazi si tuko bishobora no guhinduka gutya bimeze bishobora kubyuka ushobora kubyuka ari mu kitondo hakonje cyane hakaba hashobora kujyaho irindi kote kabisa no mara wati nubwo wabambaye amakote abiri but still bishobora guhinduka ehe nuko mbona tutazabishobora mwabana ibi bintu wana ko ni stile na yihinduka ibi biro byose already yes omi iri kote niyo aba wenda tuvuge ara kazuba umuntu yari kubitaho nari oya iri ngiri ni ukuvuga ngo ushobora kubyuka mu gitondo hakonje cyane imvura yaguye kwa kundi muri stress ni iki cyangwa no kumwe washobora kuba hakonje ibi ntago byakubuza kuba ufite ikote ntago byakubuza kwambara costume yawe ngo nuko ngo hakonje ngo wambaye costume iraguhagije no kuva costume ishobora kuba inako gukonja still ucyambaye costume so ni bikubuza rero kurenzaho agakote nkaka none ariko nako kakantu gabwo gashobora kugarukaho ya confirmation wambaye neza ariko biconfirm still you see so you mean kombona bitazo hamwe yeah eh omi reka twihute umuntu umwe ashatse kwambara neza yeah kwa gatanu munyapikiye usibye ko wenda still zo kwa gatanu kenshi ko wenda ushobora kubutazizanya kuko ndabona hano hari mama still oya kwa gatanu ninge wajambaye kwa gatanu ninge kwa gatanu ubu ni kwa gatanu ni Friday wow ubu kwa gatanu cyatse na kwambara gutya nari this Friday nshobora guhinduka like this is Friday kavana makantu ka vest kavana mi vest this is still is Friday you get kabisa yes none se ndi kwibaza umuntu aramutse yambaye nkuko ngo uko wambaye biramusaba iko fingana gute bigusaba si hejuru wenda sunglasses uziwore yeah
oya nibisanzwe imyenda mu Rwanda nibisanzwe uko ibintu birahenze ariko ntago bihenze ku rwego nk'urwo twavuga hanze bariho cyangwa iki ntago bihenze cyane so umunyamugi wese cyangwa umuntu wese ukunda kwambara iyi ni style ashobora kwa fodinga ntago agara amafaranga menshi ntago ariko birije kabisha. Of course, he's a numbing with Gumbi Mirongu Nani. Ntago ubu nuko wapanze cyangwa bitewe ni imyenda wambaye hejuru cyangwa iki ushobora Friday nao nako duhere kwa mbere urukweto turushyire ukwako kwarwo kwa mbere dushobora kwambara ingiyi ugurabona ko ishobora kugendana na sentire kazamure gafate kwa mbere kamera ze kwanza kazuko kwa mbere ushobora kwambara kano na sentire sa gute isocks ishobora kumba ku mukara cyangwa ntusire misocks ugashyamo amapalene amasocks matoya ushobora kwambara gutyo kwambara na sentire ya irimo shokola yo kwa mbere ni pano y'umukara wenda n'ishati y'umweru whatever bitewe na udashaka kwambara karuvati cyangwa iki so iyi style kwa mbere ushobora kujyana n'uko uko waba ukunda kwambara kose kano kwa mbere gashobora kuba sava kabisa reka turebe kwa kabiri burya kwa kabiri rero tuba turi kugenda dusatira umunsi w'intuza kwa kabiri nabwo ushobora kwambara ibyishimo niko nabivuga kwa kabiri ushobora kwambara kano urumva ejo ugashyuka butashiramo we ibintu bijyanye na ushaka gutashira mi socks na ahubwo hano ntago ushyira mi socks ushaka kwambara kano ariko kenshi ubundi rukweto rukunda kugenda na sentire so no kuvuga ngo iyo wambaye rukweto biba byiza wambaye na sentire bijya gusa bisa amabara sa kujya utambara amabara menshi kabisa so nangaha ntago wahita ufata ngo itushyire ipano y'umuhondo ntago bishoboka so urumva ni ibara riri dark rugomba you know wenda hejuru kaza gucyaho kuntu ariko hasi ukaba wijimyeho na sentire ufite ikintu bijya guhura kabisa yohani kwa kabiri ani kwa kabiri kwa gatatu hari ukuntu hari abantu bikunda kuba ariko ku bantu twavuga ngo abagabo barebare cyangwa bagize bate kwa gatatu ushobora kwambara iyi ngiyi ubona ko nayo ni office ni class ariko bigaterwa n'ipantaro uri bushyireho ntago kwa gatatu ushobora gushyira ka kandi gagufi ya gato cyane koko nkako kwa gatanu cyangwa you know ni still class be still like uracyari mu kazi ushobora kwambara ino nkweto ipantaro wenda igeze irenzeho gatoya itageze hejuru ugeze hejuru ni ukuvuga ngo wabuhindiye umunsi ni ukuvuga ngo ipantaro igeze hano ushobora kubyambara kwa gatanu nibwo byasa neza ariko irenzeho gatoya kwa gatatu wayambara why not kabisa yes wa kane kwa kane rero kwa kane n'ubundi urabizi ko nko mu Rwanda kwa kane tuba twatangiye show tumeze neza kabisa tumeze bien kabisa kwa kane ushobora gushyira akangaka iyi ukaba kambaye gutya kuma na kandi tso jf ni jf jf ni marika y'abantu zaba Thailand kabisa so ushobora kwambara kano na still whatever ushobora gushyiraho agacupa ariko agacupa ariko nuzigaragara kadakoraho kwa yes kwa kane don't touch my shoes sikisi niko bazite so we are sasa umunsi wo kwa gatanu rero kwa gatanu biterwa nuko ebantu ubu byiyumvamo hano wakwambara imyo ushaka iyi ngiyi ushobora kwambara kwa gatanu mu gitondo ku manywa wava mu kazi uciye ahantu ukawishyiremo kano nk'aka ngaka ugashyiraho kagapantaro karenze ukuntu wenda n'agapira cyangwa ureva akantu kakarakoste kameze neza n'agapantaro keza kageze hano hejuru kadakoraho ibantu ubundi munsi wo kwa gatanu uba umeze neza kwa gatandatu kwa gatandatu rero kwa gatandatu rero ushobora kwiyambarira kano kubona ko arindi bara ribandi riraderanje nuko uderanje abantu mbega kubabaza shitani ushobora kwambara kano so shitani akarya umuhari iyi nkweto ntago ni ngombwa ngo uyambare ku ngo ku makote cyangwa ku mapantaro iyi nkweto ushobora kujyana ku ikabutura ikabutura nziza y'umweru zimwe ngufiya zigeze nka hano ushobora gushyiraho lacoste nziza whatever wambaye nk'ikabutura y'umweru lacoste isa kandi kabara you know
numunsi nyine wa free wo ku relaxing so kandi ushobora kukambara rero no mara wati washyira ipantaro sava ariko ushyize agakabutura nibwo bisa neza cyane eh niyo navuga ko numunsi wa gatatu ku cyumweru ubwo twirwa nibisanzwe tubatubwira kandi in the play kuri BTM TV ni Blaze na Jacobine na DJ Colombe turi kumwe na fashion designer yitwa Omar numwe umubantu bashokora nyine ibintu bijyanye na fashion ariko biri classic ni za style ziba nyine ushobora kwambara ariko ugasanga umuntu wese unyuze isamenye cyiciro cy'ubudehe rekabita cyane nono ite tubaza Omi ariko abantu bari bakanari please banzu babwira imibare kuko bamenye kuri kanari ikintu bimeze ara abantu bari bakanari please 388 cyangwa se 388 eh no chat na nagura ka kanari nkajya nire kabisa ibyo bintu ntabwo ari 388 nagura ariko dusanzwe n'umutware bakuri televiziyo mwavuyeho start time iriho iriho okay free to air ndetse kuri start times mtu dusanga noneho no kwindi bita global cast turi South Africa aho ngaho ahantu hose urumva all over the world ahantu hose turahari Mont Blanc. Omi ndashaka kugira ngo uvuge social media zawe ukoresha hirya nyine no hino itwira cyangwa se Facebook Instagram ahantu nkabo aho umuntu yagusanga ntangiye kubona n'ubutumwa abantu batangiye kumbaza n'ubundi nanjye ngo gusengo biragenda gutenga ko numva chaka ngongo bitieni haje soko bimeze bitu murere Nyamirambo imbere ya Maison Tresor opposite kabisa iduka ni Dopest Classic Boutique Instagram yanjye ni Omar de Dopest kabisa Omar Atile de Dopest Facebook kabisa niki wisabira abanyarwanda muri rusange kugira ngo twi improving imyambarire yacu ari ukuntu nange usanga kuwa mbere nje nambaye t-shirt kandi cyangwa nambara Air Force nago wende ibyo bintu ariko tugomba gukurikira fashion kuni meze ndetse nkuko tuba twarabihisemo kuba up to date utabishaka nawe birumvikana n'uburenganzira bwe ariko abantu bashaka kubimenya babigenza gute urumva ikintu cy'imyambarire mu Rwanda byasaga nk'aho atari umuco wacu ariko ubu ngubu abanyarwanda basigaye bona ko bakunda bose bakunda gucya bakunda ko bazise neza ariko hari ikindi kintu tutaritabira kwa hari nk'ukuntu uhura n'umuntu ari kuwa mbere yambaye t-shirt no t-shirt nagarubye umunsi kuwa mbere yari umunsi wo kuwa mbere cyangwa ngo yambaye ngo Timberland agiye ku kazi na nuza kuwa mbere no na jean ni ukuvanga umunsi wo kuwa mbere basi kugeza kwa gatatu byaba umukobwa cyangwa umuhungu gerageza kugaragara you know kabisa nka umuntu uri class uri smart wenda indi minsi iri hejuru no mara ukambara t-shirt ukambara ibyo ushaka ariko akenshi iminsi itatu mu cyumweru bakunda ku respect so abanyarwanda iki kintu ntago barakijyamo cyane ariko bigenda biza ubu ngubu byarahindutse ubonye ko abantu bose ugiye nko muri gare kwa mbere usanga abantu basa neza kabisa ku mirongo ahantu bagiye gutega usanga ubu ngubu ikintu cya fashion kiri kuza kijya mu banyarwanda cyane kabisa Omi reka ngushimire ku bw'umwanya wawe n'ubutaha nitugukenera ku bintu bijyanye na fashion n'ubundi ebana ugomba kuzajya witabira kabisa ebanda hari kabisa eba santi reka ngubwire ko mukanya tujye kwakira umwe mu bamodo nabo bafite izina muri iki gihugu cyacu ndetse batwaye n'ibihembo bitandukanye urasanga yarabaye best male goni ni umwe mu bamodo nyine batwaye of the year batwaye nyine bya bihembo bihora hiteka ryose urumva ko iyo umuntu yatsindiye kuba ari modo w'umwaka w'umugabo afite agaciro mari cyo kintu cyacumvikana reka tumwakire yitwa Eric Sekamana numwe mu bagabo nabo babikoze cyane dise twakira another one
Yurik. My brother Karibu Chan, mwakire. Mukubita ibyishimo abanza kwanza mu rugo bimeze. You are welcome. Thank you. Umeze neza. Ndakomeye. Uri guseka se nk'umuntu unaniwe kandi Friday. Mora nishimye mora na kanezero kwa. Gake gake. Reka kari biwacu, reka dutangire cyane twe tu ebantu ubu ngubu turagurutse turagiye tuvuye no muri dopest classic boutique anga tubaje. Ndashaka ko akakanya ngira ngo gahunda wayibonye ukuntu imeze izinkweto wazibonye bazivuga ukuntu byari bimeze reka twigire ku makoti turahera kuri ringiri batavuzeho Eric urumwe mu bamodo batwaye ibihembo turibona bivugeho gatoya nk'umugabo kora fashion cyangwa se umumodo mwiza ndashaka ko umbwira kuri rikote gatoya waryambara kwa kangahe harimo nino runiga sinzi niba ariko bayita ariko ndabona nisemo hano wabyambara kwa kangahe ari nkawe no kuvuga ngo yisute mbere na mbere ni ibirori ni yamakwe urabona ni croise ubundi ifite na kormao kuko ngo ushobora kwishyira mu bukwe bw'inshuti isanzwe ya nshuti ya hafi wayambara ubwo ni ubukwe ni samedi ubwo ni samedi yamakwe aba cyangwa se wenda dimanche ni mu bukwe urebye ahanini nayishyira se cyangwa uri umuntu reka mbyite abantu baba ofisiye bajya mu manama ari aba patron niwe washobora kwambara ibyo bintu nka gutyo kabisa tugiye kuri ririya sasa nidushaka Jacobina gufasha kuvanireho inyuma oya ryose muvanireho izo si inyuma kuko omi yazongeyeho nakanashaka kuyambe nushaka kwireke yo ngiye iskafu nyireke oya ubwo ehe ntacyo reka tugire kuri iyo ngiyo no kuvuga ngo umuntu umwambitse gutya ashobora kuba ari muri event kabisa nk'umushyitsi mukuru yatumiwe yambaye cravate ariko nyine nk'umufashionist ashyizeho ikiremba wenda harakonje hanze hariho akantu k'umuyaga ashobora kuba afite wenda indwara runaka za asima ashyizeho akantu kakarembano hejuru birashoboka ko ari mu ma event wakambara gutya kabisa hakwa kundi bajya gutanga ibihembo byanyu nyine bagahita bagakubitaho watumiwe kandi kuri uyu mugoro okay reka twinjire neza muri kariyeri yawe ibintu bya modeling wabitangiye ryari uratunyuriramo igihe wabitangiriye wabyinjiremo neza ariko ntubone n'igihembo ku bihembo turazanye umugiye gustara nyine no kuvuga ngo fashion nayitangiye 2012 yego ari mu kwezi kwa cumi twitorezaga kuri stade icyo gihe yari agency ya EDPF cyangwa se Akimbo yari iyobowe n'umugabo Rwamamara Bojack nibwo natangiye gukora no kuvuga ngo practice zo kwiga kugenda n'amafotoshoot nibwo natangiye kubikora ubwo uraje watangiye kujya kuri stage ryari wireka abantu bakubone bavuge ngo Eric ni umutipe urenze kuri stage natangiye stage 2014 ni ukuvuga ngo hari Kigali Fashion Week yabaye mu kwezi kwa karindwi ubwo yaribeye hano kuri KCT nibwo event ya mbere nayitangiye urumva ni nyuma y'imyaka ibiri kabisa bavuze 2012 ariko ntekereza 2012 ibintu by'abamodo byari bitaramamara cyane wabonaga modeling ifashwe ite kuri kiriya gihe ugitangira kirya gihe motivye kugira ngo ukomeze ubikore kandi n'ubundi bitaraza neza aha ni ukuvuga ngo role model wanjye ni Cristiano Ronaldo kuvuga ngo mbere yuko mva njya muri fashion nakundaga umupira w'amaguru n'ubundi noneho ugasanga ubundi fashion na football cyane bigira ahantu bihurira nubwo fashion iri mu bintu byose ariko nareba nka Cristiano nkabona imyambarire yiwe photoshoot akora n'ubundi ni umumodo ariko w'amafoto ariko akazi nyamukuru kanini akora ni umukinnyi w'umupira w'amaguru nkuko tubizi twese naho rero inspiration ya mbere yavuye kabisa nkumva nkunze fashion cyane nicyo cyatumye rero mbyinjiramo birumvikana uraje uteye imbere award ya mbere wayibonye mu buhe mwaka yari award ijyanye n'ibiki award ya mbere nayibonye 2018
nyuma y'imyaka 6 nibwo wimanukiye nyine kuyereka abantu ukuntu uhagaze no kuvuga ngo ufata ni nayo yari tanzwe ariko bwa mbere mu Rwanda nibwo yari tanzwe Made in Rwanda Awards nibwo yari iteguwe iratangwa yari ma criterias bagenderagaho urumva ntago burya ushaka gukora ikintu kugira ngo kigaragare neza si cyangwa bahemba umuntu ntago imyaka 2 cyangwa umwaka umwe ukoze ikintu ngo cyaba cyoroheje ariko urumva maze ikintu umwimaze mu kintu igihe kinini hari ibikorwa byinshi hari ama photoshoot hari video hari event ngo kugira ngo nayitwa rugira ibyo bashingiraho urumva guhera 2012 yego twakoraga photoshoot ibitaramo bibaye kuva 2014 kuzamuka 2018 haba imitaramo byinshi n'ibyabaga buri wa gatano w'ukwezi naho ngaho kabisa wese nawe bakubita ibyishimo itutwara award Made in Rwanda muri uwo mwaka wa 2018 iyo award n'ubundi yabaye mu byo Kigali niho yatangiwe nyuma yaho havuzwe ibintu bitandukanye bijyanye n'umukunzi wawe voilà urabizanye nita nibuka iyo event yabaye byaravuzwe cyane urukundo rwawe hagati na Assumpta yari umunyamakuru kazi ubihagaze aracyari umunyamakuru aracyari namwiza ngo bimeze bite icyo gihe wumvaga bimeze bite ko byari biri ku trending ako nawe hari uruhagaze na neza kibazo batugeneza no kuvuga ngo byariho yari umusheri wanjye icyo gihe ni nkuko wabibonye twe twajyanye mu bihembo yes muri 2020 bihagaze bimeze bite amugabo yakoma nusa nkuri singo nonde nivyo amana nusa nkuri singo abana bakore depose bakanura depose gahunda bagusaba urukundo ni singo nta kibazo Nachiwazo la bichachiri umeze fresh. Umeze fresh. Wow, mani shimu. Nachiwazo na ugomu misi wa ndiri mbele zikubitagashi. Waya Jacobine nuhuwa bale nuhuri mngiza. Basi niba kukunza la za kukunki. Mfango mgini. Muhanga ike. Njeri. Koro bedabesha. Niba Jacobine wana ali mngiza. Ese kushasa kumbari zichiwazo. Hii. Wana achiwazo. Gaho banzo wazete. Mushi chuanje na guagumiru kwa chiara wa sole vesaga wa gawa. Rukum. Abgo dukomezi sheri muwa za kandika. Ya nari nkiri kubaza kuri icyo kibazo hari mu Rwanda ukuntu fashion bayifata akenshi umuntu yakoze fashion ari umusore agatambuka neza hari imyumvire iri mu banyarwanda cyangwa se iri muri twebwe ukumva ko umuntu ukora fashion cyangwa se umurika imideri bakunda kubisanisha no gutinganya iyo byumvise umutima wawe umeze ute cyangwa nibyo bimeze bite mbere na mbere bibaho abenshi barabivuga ariko nta mahuriro ni ukuvuga ngo mbere na mbere umumodo ni indorerwamo cyangwa n'umuntu abantu barimo barareberaho byanze bikunze uba ugomba kuba uri umuntu rero ufite imico ni ukuvuga ngo nta makemwa se cyangwa ukwiye kwinspira abantu reka mbyite uko bakunda kukwibonamo jyewe gusa nk'uko mbizi mazemo hafi urumva imyaka 10 igezemo uko babivuga koko ndi umwe mu bamodo bamenyeranye n'abakuru ntawe ndabonamo birashoboka ko ahubwo kubera wenda imiterere y'abamodo nuko baba bameze za fresheri za danje bashobora kubakunda nk'uko bakunda umumizisien cyangwa undi muntu ari wese akenshi usanga bakunze abo bantu wenda bakunze kujya mu bintu bituma bareba full body reka myite umubiri wose ko abantu wenda akaba yamukunda yamukurura ariko muri bo ntabarimo kuko abenshi naho mwese murabazi abenshi murabazi nuko babivuga ariko ubundi impamvu babigira bumva ko muri fashion bumva ko umuntu agomba kuba ari ugaragara ni imyambarire ni telefone abantu bamurika ni saha ni ukuvuga ngo niho berekanira imyambaro ntagari kugira ngo imikaya n'abantu bagaragare ni abantu bashaka kubihuza muri ibyo kumva ko agomba no kubona babihuza nka miss urabona ko akundi umuntu ashobora kujya kureba event ya miss arebamo umukobwa mwiza imiterere bo bashaka no kubigira ngo fashion nkaho yaba ari mister ariko umufashion model ni umuntu umurika ibintu nta hantu ugomba kuba agaragaza uburanga no kuba wamugirira ntuza ntago ariyo papasi naho rero nibyo bintu bashaka kubihuriza kandi nta hantu bihuri ubundi
no kuvuga ngo habari abo bantu ba baba bakoriye imico imico ntago njya mbabonamo undi uwo nzi wari mu wese uri muri cyo gihe muri muri industry ya fashion ni wa muntu ukunze kumurika icyo kintu ubundi nyine eswate ku rundi ruhande no mu basketeri ubundi no mu kina sport runaka muri make bivuze ko ntaho bihuriye cyantu bihuriye aba bifata gucyo abagiriye namo ya no kuvuga ngo bagomba ku gufungura ibitekerezo kwerekana ikintu ntahantu bihuriye no kumva umuntu agize gutekereza imibonano n'umuza bitsina reka ngite gutyo yango ni imibonano n'agari imibonano n'umuza bitsina nabyita nka nkoguza ibitsina homosexuality niko nabyita ikindi none se urumva waba werekana ibyo bintu mbere na mbere hari ahantu bawirimise twe twa tugira ngo audience yose tuyitware hari abakunda ibyo hari n'abatabikunda abatabikunda rero sazo zabasiga ariko byumvira ushaka kubikora ugakunda n'abandi bagukurikirana babikunda akaba ariho ushimisha ugatutwara bose ariko none iyo uri nk'umuntu usanzwe se cyangwa ntahantu ubogamiye audience yose urayinspira kandi niyo gahunda yacu kabisero na ariko biranumvikana niziye gahunda ufitiye abanyarwanda nyuma ya covid dore ko iyo nyine yaradushegeshe ariko wowe nihe gahunda ufitiye abanyarwanda mu bijyanye na modeling n'ibindi byinshi cyane muri gahunda zawe z'akazi n'iki mbere na mbere abantu benshi bakunze kuhita bambaza icyo kibazo baba bazi ko wenda ntago nzajya muri miliye ya fashion nk'uko ubona wenda umuntu ashaka gucuruza imyenda inkweto nibyo ariko hari ibindi bikorwa by'ubucuruzi nzafungura cyambere urakize ni sekalu kaoshi bahari ya hefo ibindi nibijyanye n'ibiribwa nibyo nzinjira nabonye ibiribwa no muri covid byarakoraga twe twarafunze abantu benshi nzajya n'ubundi nzinjira kubigendanye n'umubiri w'umuntu kuko n'ubundi nawe uri muri fashion kutanga ibiri mu munyu kabisa ibifite isukari nkeya yaba diabetic ubwo ni ibintu ntari guhita ndasa kuntega kugira ngo batazatwibira umushinga bisa mbivuze hari abahita babitwara nibyo nzinjiramo n'ubundi abamodosi cyangwa abantu bakora siporo bashaka gutunganya amata yabo bakajya bafata icyo kintu amasaha yacyo ageze batatakaza body yabo kabisa ariko ukora siporo kenshi byatari ndayikunda ndayikunda urunayikora ni fresh cyane reka twibute banza utubwire social media zawe imbuga nkoranyambaga zawe ukoresha hirya no hino basanga uri kuri Twitter cya Facebook Instagram ahantu nkaho ngaho ubashe gukurikirana banamenyeza awards watwaye n'ubuhe bwoko ariko hari n'akandi kantu uri bunsubize kajyanye na makeup ku musore ugasanga gukubise za tiro n'ibiki byose nabyo bidusobanurireho ese byakomotse hehe muri modeling mu bifata gute ya ubwo mpere kuri icyo mbajije ni ukuvuga ngo makeup hari ifoto ubwo twinjiye mu ma photoshoot niko mbyita iyo bakora ifoto hari look baba gushakaho nk'umu director cyane cyane aba director ba movies nibo bahita babikubwira hari igihe bashaka kubona reka mfate urugero nk'umuntu bita T-bag none ukuntu aba ari mesho kabisa bamureba bakavuga ati hiyongereho akantu k'ibara runaka ku maso biraza kongeraho cya kintu cy'umu director bakaba bashyiraho reka nyivuge onja ku bakobwa nibo bayiza akayishyira hano mu makeup artist wamushyira kuri kamera ukabona yashusho koko washakaga urayibonye ni nk'uko kimwe muri fashion bimera rero kabisa hari foto tuvuga urugero societe y'itumanaho runaka iraza kubikeneye wa mugabo wambaye suit ufite ya telefone ari guseka ariko bamukeneye nk'umuntu uri serious bamwongeraho icyo kintu rero bagasanga birahuye niyo mpamvu usanga ibyo bintu byose bikenerwa muri photoshop niyo makeup ku basore n'ikifasha cyane rwose abantu babyitiranya gara bafataga kare ubugeye nyine bakufutingana ariko aho ngaho biba bisobanutse kabisa nka social media zawe ni Sekamana Eric Louis nkuko umva ayo mazina urayandika uyitubona ifoto yawe Sekamana Eric Louis tayari cyane yungayo aho ni fresh ahantu hose ahantu hose Facebook niki bisabira abanyarwanda badakunda modeling ndetse n'abayikunda muri rusange bose bagenewe abana batoya bari kuyinjiramo yes mbere na mbere cyo nasaba abanyarwanda nuko bagomba kumva yuko n'umwuga mbere na mbere
ufite icyo ufasha urubyiruko mu kuvuga ngo iyo uzi ko iyo uri icyitegererezo cy'abantu hari ibintu udashobora gukora nk'ubu nkanjye kwakomba nzi ngo bimeze gutya ko nkora karaza kuba bagashyira hariya nitwara neza ni discipline byigisha abantu n'ababyeyi badukurikiye bagomba kubyumva ikindi ni ukudushyigikira dore ko ahangaha iyo wakoze ikintu kigasohoka hanze bibaye ngombwa n'amafaranga wayabonye usanga abamo akantu ka jaluzi ntabwo natinya kubivuga kabisa umuntu akaba aragufasha akagusubiza hasi kandi ni ukuvuga ngo nawe inyungu z'iterambere ry'igihugu ushobora kubigiraho umumaro ni ukuvuga ngo rero ni ikintu cy'akamaro cyane bakwiye kudushyigikira imbuga zacu bakazikurikirana amafoto yacu se bakayapostinga ni byiza kuko umuntu ashobora no kurenga imbibi z'igihugu akajya no hanze kandi icyitegererezo cya hafi Jay Rwanda se niwe mubonye yatwaye ikamba rya Afurika no mu bintu bishobora kuba byaramuhaye amahirwe harimo na title yo kuba ari umumodo muri ayo marushanwa n'ubundi amafoto yiwe look yiwe photoshoot akora nibyo byamuhesheje amanota arumva ni umuntu watwaye ikintu cyo mu Rwanda cyaza mu idarapo y'u Rwanda modeling mu Rwanda ikazamuka yes urumva rero ni ibintu bikwiye gushyigirwa ni nka muzika no gukina filime no gukina umupira w'amaguru ni impano nk'izindi kabisa urakoze cyane Eric nundi munsi rero ndizera ko ufite igikorwa gishyashya cyangwa se uba ufite wenda bicyo nakwita nka fashion show uzaduhamagara kabisa tuzahakubera reka mbashimire abantu mwese mwadukurikiye ahantu hose mwari muherereye mu mpande zitandukanye z'igihugu ndetse n'abaturebaga bari nyine aho ngaho mba mvuga za Kinshasa cyangwa se Burundi ari abantu bumva ikinyarwanda diaspora yaciragutse bimeze neza cyane reka tubifurize umugoroba mwiza nkurarikira gahunda za BTM TV ari Blaise Jacobin na DJ Colomb ikiganiro ni The Play hano nyine Friday Colomb umugoroba mwiza bro ni freshies Naribi. Eric, go to Miza brother. See you. Kabisa, Jacobin. Weekend and season. Bless up.